Muri iFix tugurisha kandi tugakora ibikoresho byose bya Apple. Turi abafatanyabikorwa ba Positivo dutanga stage ku babyifuza. Tunagutumiriza hanze ibikoresho byose bya electronique. Duhamagara kuri izi nomero maze tugufashe. Ariko munene mugamugabanye imikino ngiye narinje kureba umwana wanje umugore wa uwo mukobwa yambwiye ko yaje kubyara hanga kandi ninge se uwo mwana yanyakaga ninuza byose urabyemera byavuze bo rero ngiyabanza ngarurire nezu warumureze wareze umugore washeye mangaye ngo twumve ko ari kinakura ibirombe vende amezi angahe mezi cyende itandatu Agosha, nuko amugabura kubunyobwa gusana amazi. Nuko uvuga ngo bije y'umunsi. N'ikibiza cy'amazi ijana. N'unyobwa utunyiko tubiye. Nuko mubonja nawo. Nasa nyene murumva umwana atari wanje. Uzakari cyo cyatumya tugo. Hanyuma wowe uyu ni nyana nayo mwabirumvikana. Wowe ko nta na vene watanzura uvuga iki? Ariko natenda nayo n'amandazi. Kurangiza bwa nkuru rero none rayi please none kigiye no. Nese amandazi ntari bwica umwa. Karuwanje se nuwa. Nese uje muri yende? Umugore cyangwa umwana? Okay, tubyoroshye. Wowe je muri umugore? Oh, oje muri umugore, oje muri umwana. Amandazi nayo umwana jino y'umugore. Nese umwana avukanye ibijugo ubwo yaba ruwanje. Kuko iwacu tuvukana ibijugo na muzitsi. Tumenye se si musiga. Yano zana muvanje mwawe tubeba. Okay, nyamaze tugende. Ariko rero ubutagati ariko abagabo mwaka turabagira inama nubwo twebwe kubaka byatunaniye ariko dufite ubunararibonye mu bijyanye n'imibanire y'umugabo n'umugore yabagiye gutandukana divorce mu Kinyarwanda icyo dushaka kuvuga ni iki mugerageze mwite ku bagore banyu bakeneye happiness cyane ibyishimo ndakabura abavandimwe banjye ibyo bintu ni mu bikora bizaba ari trend urumva muvuge ngo amagrade Amagrad. Nga, mga, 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 m
mujye mugerageza mubakore ibyo mubakore uziko byasabye ko uyu mugisha ariwe ubikorera umugore wawe namurongoye pe byasabye yuko mugisha nk'uko bivuze abanza kubikora ariko ubwa mbere nawe wabikoze yewe nabikoze bise bitaramufata nawe bikoze bise wewe bikoze kinabyumva nyirayo ukoze atari aho niba mfatiye ku ngufu she kare kare byari ku bushake byari mu rwego rwo mwana w'umugore w'umugore Ari brage namwe namwe nzana wirakar ari kuri mubi uyu ni wese cyakubira mwana ni mubi pe no awe rwose niwe ahubwo namwe ngura mwana ni wawe none se waje gukora cyangwa nakubundi si mu wawe mese umwana ngaho makuri ndazi rimwe kuko naranamureze namureze taravuka kanje kurera umwana wawe nawe nawe ufite ngo mwese mwinjire na kibazo mwinjire na kibazo none se ubu tujyanye nini Mugende ushaka gusangana na bya yo. Buga. Aho nicara ndi nane ni yo. Nasinze ndamuse nicaye guhaguruka n'ibyako. Tumaze iminsi ngiye tumwa tutarye. Jesu maze kurira amugore maze kurira. None se. Ntabwo tushyira. Sibyo? Kandi muganga yatubwiye ngo muganga nyamuganga ngo tujye tugerageza turi tukwica ubuzima bwacu turarya ibyo dukweza njyewe mpamvu mbikubajije abana baragemuye ubibonye cyane uye bari munota umunota ubura amasogora ubabwire ko iminota yo gusura yarangiye ubirukane umurwayi atarabirya duhite tubirya Nye nyiri ubwenge bwinshi nani ngo nzima ubunize. Nge kubiri. Itubabwira ko Mesaya yageze. Mana yanjye. Amandazi ndayarya akabura umwete. Byutse umwana uwo yita papa aba ari we papa. Umva mbabwira. Ikisi. Umwana ni uwande hagati yanyu naravanira. Umwana ni uwande. Asi mwanze mureke. Mve kukiririse ibyo she kukiririse biki umwana ni uwande nyuma yo kurera umwana bari kumbwira ngo ni uyu mugabo ne kandi ngo mu vidimo umwe ni imwe ko umwe si kimwe si babaye uba barute se ko twebwe ibyacu bigiye gupfusha basi mureke mbabwire mureke mve kukirire umwana ni uwande ndababwiza ukuri ariko nanga ni no ibyo byo kwivugisha ngo nturenga amatwi amatwi y'umwana agasaba y'umuntu mukuru arabyuka agomba byuke wowe wita papa arabaru kuko nawe ndumva utamuzi ibyo turumva ibyo byatinda umwana ni uwande ese ko ndwaye ndango nashobora ku umwana ni uwande nakwavuga ubwo uri gucuranga nuko biroroshye ariko biranaguye umwe muretse ndapfuye we wishwe n'iki wishwe n'iki cyangwa uyu nguyu ni ugiye kuvuka nuwande we mwo murashakuriza ubyeyi wabyaye muri we turashaka kumenya se uwo mwana neza turashaka kumenya hejuru y'amandazi abiri utangiye gusakuza bangegeraho adasakuza se ubundi umuntu w'umugabo agemura amandazi ikindi kandi amasaha yanyu nuko nateye ndasakuza gato Ikindi amasaha yo gusura yarangiye. Urashaka kuba papa bane turi kubihagarara. Ntabwo nabimuha rwose. Awe tonda amasaha yo gusura. Mugende muragaruka ku mugoroba. Ubu barongera yaramuye. Ariko njye ngaruka wamenye se w'umwana. Munyarutse mwabantu. Ariko kuki mugora na kuko ubuzima bwero. Mubiganire mu kabare burya abantu basinze barumvikana. Mugende iyo busi. Ugiye muri uburezi w'umwana ntabwo yavutse. Mugisha rero nawe nanga kugorana wagiye witonda wagiye ugabanya inzara ko ibintu bihari ko rusi rusi yane ndakumva wamagaye kangahe gatatu none se rusi ni gute undeba mu bwonko nkaguha igitekerezo wagira hano ukantegeka ntabona gutegetse ariko nukugira ngo tugare kazo murwaye kugeza kuri gatatu wanshubije amverope urumva gato igihe ya demokarasi gato mada umfashe umwana ameze neza se yasinze ko ndashonje urashonje yangane natwe nuko turashonje kandi ibiryo ubona twagemuriwe ni bike ndese wabagemuriye wagemuriwe basi none se umwana wamubona izina se tuzabikora nyuma
Rova, Mugisha yakoneye izina ry'umwana ari kurumvura urakana. Sibyo? Nta kibazo. Kirahana ari kunambwira rwose niwe wanenda kurya mbwira izina. Izina. Kwanza ufite izina. Ariko mubije ukuri ntabwo nari nateguye kuriguriza nubwo umuntu ahagaze nabi. Rova. Kandi ikintu ufite itungo reka kugwa gusa. Cyane rwose. Kuzimba amagambo hari yatwibutse igitsina cy'umwana ni ikihe umukobwa yamubonaga ari umuhungu ni umukobwa izina tumwitiriye izina rero namubonaye ni izina ryiza pe niyo amazina agezweho ariko uyu muri Zimbabwe umwana arashaka kumwita tutanyuze kure arashaka kumwita nyirakizimbabwe cyangwa yamanutse kizimbabwe kuko ari umukobwa nyirakizimbabwe ari ikibazo cyangwa urananiwe tube tubereze yashima noneho reka tubereze igihembo cyo kuba wishyizina siyo ariko ntabwo ugomba kubirya rwose ko nawe ni umugore afite ikibazo urabizi ya akunama noneho wowe izina waryemeye cyangwa ntabwo waryemeye ashonje reka ashonje urabizi ko iyo umuntu abyaye aba ashonje iyo wabyaje usize ukuntu umeze wenda uzina no kujyamo hari ukuntu biba bigoye noneho batarimo na telefone none se ndafite ikunumva ntayahita nawe undi muntu wagira ukaba indangaza n'ibindi biryo Ati ryo kuri ndazi nawe biriya twababaranye irakumeze nagatiri kubirya ariko se biterbyayo ubu bano bagabo bari kuburana gutyo n'abatanu akuroga nakuroga mama uzi ko nabyumvise babiganira nkuko imana ngo waratubeshye ngo utubeshye umugore ngo utubeshye umwana ngo n'uwange uyu wazanye ji mama y'imana niwe bayiroze koko bakuroze pe n'inzoga imve ngo za nzoga twaguhaye ejo bundi urazibuka muri konsiritasiyo zirimo hano nayumvise n'ibiyoga niko urumva atarimo konyanya urumva atarimo gusa ubundi arya kikomeza ahubwo kirahuye kano kantu gahanagura ku munwa hanagura ibyuya bitaza kujya mu nda nasanze rero zishyura ibihumbi magana ane na makumyabiri ngo magana ane na makumyabiri y'ibiceri ariko ibihumbi angahe ntabwo byatubabaje ariko birababaje cyane urumva ikintu cyabiteye urumva uvanwa muri sirifasi yo kubyariramo hariya hantu nyine twari turi kwitaho muri digestiyo ni hanini cyane ku buryo byasabye imbaraga nyinshi zo kugira ngo ntagiyemo abantu muri abatekamutwe aya ntabwo ari umutekano ni gute nanyaka amafaranga ibihumbi magana ane na makumyabiri mubona nta n'imyenda y'umwana nawuguze amashashi yawe nangana ngaho tubwire nawe tuvugane reka n'abantu b'abagabo nawe mwambuka mugera aguha kwa davide turabizi ariko yureka kubi amakuru aragenda muri karitsi ibintu najya kubifatira ku murenge aha ntitugire izina bya sida imbere sibyo uyu narwaye sida ntiyanaguha ibye ariko ukareka kuva noneho mubwire icyiza cy'ivuriro ryacu uzi ko twebwe mu barwayi icumi hano hakiri umwe ku ijana icyenda barapfa sibyo niba icyenda bapfa tuba duhagaze neza muri porosantaje
Lakini tugwebwa rero dufite n'irimbe hano munsi y'urutoki. Umara gupfa dufitanye n'abantu mu mujyi bakora amasanduku madama 12 ku ijana tukagushingura bikarangira nta kibazo na kimwe wagira. Aho iyo wapfuye ngo tuwaramenje uwabaye mushe kubabayeho jambo ngo mujye kunyica oya umuramenje ngo bari abagabo banjye nako bari abagabo reba nk'umugabo ugemura umugore w'amandazi na ji nireze sibyo mubwira ko ari ngiye bakishyura ngayo koko cyakoza mfite ibihumbi 100 ni ukuri mureke mbabwize ukuri namwe mwanduhije murabizi ukuntu mwamfashe nabi ntabwo twe dusanzwe tubyaza rega nuko tutabivuge nuse amainfection ndayakira koko mfe amainfection ayo ngayo ameze gute ni indwara umugore arwara abyara batamubyajije neza cyane ko nta n'ikintu kimwe nigeze mbona mukoresha kijyanye na materiyeri amacupa ntiyarahari sashira kandi gucomeka Mbibuka muri prime ingwe gatandatu ndabaripotira kuri polisi mbabwira dushyizeho umuntu wacu nawo yakoze ibintu bya polisi byari ngombwa burya icya mbere ni uko wabyaye neza sibyo ahubwo ese ka kantu twubutse ugakata cyakaracyari uravugurura mucyo neza bakita ni koteridoni nako imbere kuruko koteridoni ni muzima ni muzima urumva we kandi rusi nashatse kube kwibutsa ebekiye ukuntu wabikora uko bagakata kuri YouTube bera reka reka uko nyabete I'm going to go to the house. Nyina kwanze kugakata. Kuri ku Imana ndababwiye ko mfite amafaranga 5,000 imbere n'inyuma. Kereka nimba mushaka kumbika mu bitaro byanjye. Ikindi cya mbere ni uko nzi neza ko nani bambona sinzi menyana na byaye kubwiye. Kamere. Ni yare yare n'undi twe twaje gufasha abantu. Zari byo 5 ibi dusigiye nino jini nini ndazi bitaye. Bitanu byonyine. Nyarutse. Yavu. Ariko nayo umuntu uzabibwira ko dukorera amashyirahamwe sinjye urutambuye nawe kuko naje hano umubwire nimero 07 nose nayo ubwo nta telefone mfite uraduha umuntu ndayo harimo mu cya gikapu naciriye kandi none twashaka kujya kubimuhera rero tugirire vuba mwagira tukubona abantu babyaza jenishindi Mwihangane kugusubiza inyuma mu bihe tandukanya amaguru gatoya gato cyane hari ikintu nawe ehe muri naba urongera izihumbi abaje zari yongere pe muri uziko rya vide no mukazi mbyibagiriwe mu ya we ndapfuye we ngo guki buretse manuke mu bicara uri kata ngo buretse gatoya hari mbi vide ritamenekeramo Karura, that's why I'm